imihigo ya 2021 2022 igeze mu mahina yeswa indashyirwa za nyaruguru uyu mwaka imihigo ihindura ubuzima bw'abaturage nabo bayigizemo uruhare rutaziguye uyu munsi igeze heza yeswa haba mu guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi ibikorwa remezo guteza imbere umurimo mu buzima mu burezi imibereho myiza no kwimakaza imiyoborere myiza ibere indashyirwa za nyaruguru imihigo 88 iri mu nkingi zose za guverinoma uyu munsi hinduye nyaruguru indashyikirwa koko indashyirwa za nyaruguru ubuhinzi bwacu bwarahamye duhinga ibihingwa ngandurarugo biberanye n'akarere kacu ka nyaruguru ndetse n'ibihingwa ngengabukungu birimo icyayi na kawa mu bihingwa ngandurarugo muri mwaka w'imihigo 2021-2022 twahuje ubutaka hahingwa ibirayi ibishyimbo ingano n'imboga abahinzi ubwabo barihamiriza ibyiza byo guhuza ubutaka hahingwa igihingwa kimwe cyatoranyijwe inzara yabaye amateka muri nyaruguru si bya bindi byo gukabya ko niba tweza toni 5.3 kuri hegitari ku bigori tukaba tumaze no kujya twituburira ibirayi urumva za ruhero na hari ahandi bavugaga ko haba ibirayi ubu uyu munsi kuri hegitari mvuze ko tubarusha ntitwaba dukabije turashimira cyane nyakuba perezida wa repubulika uburyo adufasha kubona ishwagara ndetse uyu munsi yanayishyize kuri nkunganire kuko ubutaka bwacu busharira byaduteraga ikibazo ariko uyu munsi ntabwo tukibura ishwagara ndetse n'imvaruganda tugeraho turanamushimira cyane kubw'umuhanda yaduhaye hari igihe mu gihe cy'imvura byaratugoraga kubona imvaruganda ndetse n'imbuto kuko mu biciro cy'ibirayi ni amafaranga ndetse 150 ibigoza menshi ni 200 ntanzara ihari kandi n'ibishyimbo byose birahari bikuri make ntanzara dufite nyirabwo abaturage turakora cyane imirimo iteye amabengeza ni ahahujwe ubutaka kuri ibyo bihingwa ibigaragaza ubudasa mu gukoresha inyongeramusaruro binyuze muri gahunda ya nkunganire haterwa imbuto y'indobanure byose bikaba hamaze kurwanya ubusharire bw'ubutaka hifashishijwe ishwagara indashyirwa za nyaruguru zahawe n'umukuru w'igihugu ishwagara mbere twagura ku giti cyacu ndetse tukagura twagiye mu ruhengeri hari abantu babigize ubucuruzi hanyuma nyuma yaho rero aho tuyisabiye batwemera kuyituzanira kuri nkunganire ishwagara y'icyiza cyayo ituma kubera ubukonje buba hano ituma ikuramo ubusharire bw'ubutaka noneho ibirayi twabitera ubusharire kugabana aho wasaruraga nka toni imwe ushobora kuhasarura toni ebyiri cyangwa ebyiri n'igice biturutse ko washyizemo ishwagara iringaniye cyangwa se nyinshi ugasanga rero urihagije usaguye n'amasoko bitewe n'ukuntu twagiye tuzamuka njyewe mbona mfite abanyeshuri nigisha kandi ntabwo mpembwa amafaranga ubu ngubu nyakura mu buhinzi ni ukuvuga ngo ubu ngubu umunyeshuri wanjye abona minerivari akabona ibikoresho by'ishuri neza ku murongo ugasanga bimeze neza no mu rugo abahari bakamerwa neza akapantaro kakaboneka mbese bimeze neza ubuhinzi burambye bwita ku kurwanya isuri itwara ubutaka bwiza ikabwerekeza imahanga tuzi ko umuti ukwiye ari amaterasi y'indinganire tudasaba kongera buri mwaka kugeza uyu munsi hegitari 224 z'amaterasi y'indinganire zimaze gucibwa hirya no hino mu karere ka Nyaruguru ibyiza by'uko banciriye amaterasi amaterasi ni meza iyo washyizemo ifumbire ugahinga neza ubona umusaruro biratandukanye kubera ko nashyiragamo ifumbire ikagenda ntihere neza ariko aho amaterasi bayagiriye shyiramo ifumbire hakera neza ntihagire ikibazo ntihanatwagwe mu myaka mbe nayihinga itwagwe umurima rero wari warabaye agahinga ariko no ko bawutowe no ko bagiye hose bahatubagura bahagize neza bakanahatega mbega umurima warakize umurima cyo wabaye mwiza kuko icyo gihe ntabwo nari guhingamo ibirayi ngo bibemo nk'uku nguku dushimiye leta y'u rwanda ko idutekerezaho ikareba nk'umuturage utuye ahantu hahanamye gutya ikaza kumukora amaterasi nta kiguzi ikamuha imbuto ikamuha ifumbire ibyo byose urumva ko ari urukundo rwa leta y'ubumwe uretse gutunganya amaterasi hatunganyijwe ibishanga ngo umusaruro wiyongere ku bwinshi byose bikubiye mu kurwanya isuri no kuyobora amazi neza kugira ngo umusaruro wiyongere igishanga kimaze kumera neza byatari bitewe n'uko bagiteranije bagakata amaparisera buri muturage akazafata iparisera ye nk'uko yahahingaga nk'ubu bagiye kuduterera ibirayi nyuma y'ibirayi tuzatere ibigori by'ingirakamaro twaranabyishimiye cyane kuba iki gishanga
kimaze gukorwa turadutarase natwe tukaba turuho turajyaho niho hari habangamye hararuguru none ubu ni tayari yabaye amaterasi yaciwe ndetse n'ibishanga byatunganyijwe byose bigaragaza ubudasa mu kongera umusaruro ibi byatumye akarere ka Nyaruguru uyu mwaka yubaka ibigega bitatu bigeze kugero cya 85% byuzura kugira ngo bifashe mu guhunika umusaruro neza mu bihingwa ngengabukungu icyayi cy'u Rwanda cyawugoje amahanga akarere ka Nyaruguru kabarizwamo inganda eshatu zitunganya icyayi ndetse n'urundi rumwe rwubakwa mu minsi ya vuba ibi nibyo byatumye umwaka ku wundi ubuso buhinze bw'icyayi bugenda bwiyongera muri uyu mwaka w'imihigo wa 2021-2022 hegitari 467 nshya zateweho icyayi maze toni 2,632 uyu munsi zimaze gutunganyizwa mu nganda z'akarere ka Nyaruguru ni imibare iri karere urabona aho wakuraga ishyamba risarurwa nyuma y'imyaka ine ariko icyayi cyo gisarurwa kabiri mu kwezi urumva rero niba ushobora kubona umusaruro wa kabiri mu kwezi n'undi ukazategereza imyaka ine urumva biratandukanye icyayi rero ni igihingwa twamaze kubona ko aricyo gishobora guteza umuntu imbere vuba kandi nkatwe tugeze muri iyi myaka ni pasiyo ubworozi bwakomeje gutezwa imbere haterwa intanga mu rwego rwo kuvugurura icyororo ariko kandi inka ziranakingirwa ngo harwanywe indwara inka zivutse ku ntanga ziba ari inka zitanga umusaruro cyane cyane w'amata kandi ari nawo dukunze gukenera kurusha ibindi ibi kandi byanajyanye no gukomeza gahunda ya Girinka Munyarwanda aho inka 536 zimaze gutangwa muri gahunda ya Girinka Munyarwanda kugira ngo Abanyarwanda bakomeze kwiteza imbere byafashije ikintu gikomeye cyane kubera ko ndanywa amata nkasasa ifumbire abana ndetse nabo birabafasha kuko nta mwana n'umuta w'amata ifumbire ubu ndahinga nkafumbira ndetse n'ubu tumvuye gutera ibirayi aho nahingaga hariya kandi baza no mu rugo nyine bose urabona ko ifumbire ndi kuyikoresha kugira ngo mbone inyongeramusaruro nyine nziza bite ko papa nta nka yigeze ampa kandi nta niyo narifite perezida ndamushimira cyane ndetse nkanjye iyo mbireba nta wundi muntu wampaye inka niwe yampaye ubwo rero ndamushimira cyane ndetse nkanjye n'abamwongeraho bajye bamumpera amashyi mu kuzamura ishoramari n'umurimo hahanzwe imirimo mishya binyuze mu mishinga myinshi inyuranye ikorwa mu karere ka Nyaruguru ndetse no guhuza abaturage n'ibigo by'imari gahunda ya ejo heza tuza kwisonga ariko kandi n'abahaye inguzanyo bakomeza kwishyura neza kandi ku gihe kimwe cyo guhuguka n'abadamu bakava mu bwigunge guhurira hamwe muri rusange twajya mu kimina cyo kwizigama byagiye bidukangura no kumenya ubwenge no kugira uburyo umudamu yizigamira nabyo bikamwunganira mu rugo n'abana urugo rwarushaho gutera imbere mu guteza imbere ibikorwa remezo uyu mwaka amatema atatu iya Nyamfubyi Rutigita na Yorudani ari kubakwa kandi igihe kigezweho kigaragaza icyizere cyo kuzura vuba abahaturiye barashima ko ubuhahirane bugiye gutezwa imbere iteme ryacu ikintu kigiye guteza imbere ubusanze umurenge wa Busanze abana bagiye ku ishuri babura guko bajya ku ishuri abana iteme nk'aho ryagatwawe ryatwagwa abana ntibagasiba abajya guhahirana nabo ntibagira aho bajya ugasanga habaye imbogamizi harimo inzara nk'uwo ari kujya guhaha ntagiye guhaha umwana ari kujya kwishyura akaba arasibye umwarimu we urumva aba yabaye kuza guhagarara hano ngo hatagira umunyeshuri wiwe ugwa mu iteme aha hantu rwose hagereye igihe mwarabyishimiye noneho cyane bimwe bitasanzwe ahubwo ahubwo uwabishyize muri bije ni ukumukomera mu mashyi abandi bagiraga gutya isoko ry'abajyaremye se bakanyaruka nk'isaso twebwe tukarara mu ngo icyongeraho iyi kaburimbo uyu muhanda tuzaniye ugiye kujya tugeza abana ku ishuri ibi n'iby'iterambere nabyo turabimushimiye umubyeyi wacu nyakubahwa Paul Kagame Imana imuhe umugisha imihanda yarasanwe ishyirwa ku kigero cyiza mu minsi mike munini ugera i Remera ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi baraba batambagira kaburimbo ikizoroshya ubuhahirane ubusanzwe bwari bugoye hano ubundi umuhanda wari waracikaguritse ariko kuva bashyiramo kano karaterite hari icyo byadufashije ntabwo twari tugica amaraso ntabwo ari nka mbere icyo twebwe twakora twanavuga si ibintu by'agashasheshwa rumuri nyakuba haradutekerezaho cyane uyu mwaka wa 2021-2022 kilometero 44 z'umuyoboro mugari zarubatswe amavomero arasanwa kubakwa n'andi meza
amashanyarazi akomeza gukwirakwizwa. Uyu mwaka hubaka umuyoboro mushya, ariko kandi ibigo bitanga serivisi 10 bimaze kugezweho amashanyarazi. Mu rwego rwo gufasha abatishoboye binyuze muri gahunda ya VUP, abakuze basheshe akanguhe bakenye bari mu mirenge yose y'akarere ka Nyarugenge 14 bakomeje guhabwa inkunga y'ingoboka ibafasha kubona iby'ibanze mu mibereho yabo. Abakene bafite imbaraga zo gukora bahawe akazi bakomeza kwiteza imbere, n'abafite imishinga inyuranye bahabwa inguzanyo binyuze muri gahunda ya VUP Financial Service. Mu gufasha abafite ubumuga, amakoperative 4 yarafashijwe ngo yiteze imbere bivane mu bukene. Guhangana n'ingorabe zizugarije imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Nyaruguru muri uyu mwaka nibyo byarakomeje, maze abadafite aho kuba bagenda bubakirwa amazu, abandi bafashwa gusana yabo no kubaka ubwiherero. Nabyakiriye neza, vuba bamaze kunyubakira nsiga ndyama ngasinzira, n'uburwayi mfite burimo kugenda numva bworoha, ntabwo bimeze nka mbere nkiri mu icumbi. Uko gufasha abatishoboye kandi kwageze no kubacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi badafite aho baba, maze muri umwaka w'imihigo imiryango 16 yubakirwa amazu yo kubamo, batandukana no kuvirwa ndetse no gucumbika bya hato na hato. Ubuhamya bwabo bugaragaza ibyishimo batewe no kubona aya mazu. Mbere narimbayeho mu buzima butari bwiza mu bukode narindimo, ndiho ngora leta niyo yanyishyuriraga, none ndashima cyane ko mbonye inzu nziza nkiyibona iri hafi kuzura ngo mutahe. Ndabyishimiye cyane, ndabatumye mushimire abayobozi bacu baduhagarariye mu nzego zo kubaho Perezida wa Repubulika w'Igihugu ashyizeye gahunda yo kureba abatishoboye akabafasha akabishyira mu nzego zo hasi bikazamuka bikagera mu nzego zo hejuru. Mu guteza imbere uburezi muri uyu mwaka w'imihigo nabyo byashyizwemo imbaraga, maze hubakwa amashuri 3 y'inshuke ngo uburezi butangirire mu bato. Hubatse ibigo mbonezamikurire 2, kimwe tucyubaka i Rusenge, ikindi tucyubaka ku Munini i Mashya, aho twakemuye ikibazo cyari gikomeye cy'abana bakora ingendo ndende bajya ku mashuri abanza, ndetse n'abana batoya birirwaga mu rugo mu gihe ababyeyi babaga bagiye mu mirimo isanzwe. Biba ngombwa ko twubaka ikigo mbonezamikurire kugira ngo abo bana bazajye babona aho birirwa, bagire n'abandi barimu babitaho. Ubuzima buzira umuze niyo soko y'amajyambere, iyi mvugo ngira ngo ntawe uyishidikanyaho. Mu gufasha indashyikirwa za Nyaruguru kugira ubuzima buzira umuze, abatuye Nyaruguru bashishikarijwe kujya mu bwisungane mu kwivuza, aho uyu munsi Nyaruguru igeze kugera gisaga 98%. Abagore babyara birinda impanuka zaboneka igihe cyo kubyara, maze babyarira kwa muganga. Muri gahunda yo kubyara umuntu ashoboye kurera, ababyeyi bashishikarizwa kuboneza urubyaro. Inyunganiro vuriro poste de sante zo mu karere ka Nyaruguru zihabwa ubushobozi kugira ngo zikore neza abaturage bahabwe serivisi nziza hafi yabo, maze zihabwa abaganga ngo zikore iminsi 7/7 amasaha 24/24. Twe mituweli de sante tuyitanga mu Bimena, dufite umuryango w'abantu 3 ngo bidusaba 900. Tugenda twizigama ayo umuntu agiye abona ashoboka, niyo umuntu agenda ashyira mu kimina kugira ngo umwaka uzarangire yarayarangije kuyabona. Iyo utanawe turi kugenda nawe twarayitanga, turi kugenda dutangira kuyitanga nawe kugira ngo hazagere twarayamaze kuyabona. U Rwanda rumaze kuba bandebereho mu miyoborere myiza. Ibi natwe kinyirashyitwa za Nyaruguru byaduhaye ishema, maze bitwongerera imbaraga zo gukomeza kwenyegeza igicaniro cy'imiyoborere myiza. Ibi byatumye twimakaza ubutabera, maze imanza zakiriwe zirarangizwa. Igenzura ry'imikoreshereze y'umutungo wa Leta rirakorwa, ndetse n'imyanzuro y'umugenzuzi w'imari ya Leta ishyirwa mu bikorwa. Akarusho muri mwaka mu Karere ka Nyaruguru, inyubako z'utugari zarasanwe kugira ngo abaturage bahabwe serivisi nziza hafi yabo. Ibigaragaza imiyoborere myiza ibereye umunyarwanda. Ubufatanye ku nzego zose nibwo butumye iyi mihigo yeswa. Uruhare rutaziguye rwa buri wese kuva mu muryango kugera ku karere niryo banga ryifashijwe kugira ngo imihigo uyu munsi ibigeze kuri iki kigero. Abafatanyabikorwa b'Akarere ka Nyaruguru nabo bagize uruhare rukomeye kugira ngo ino mihigo uyu munsi igere heza. Intambwe imaze guterwa kugeza uyu munsi irashimishije, ndetse itanga icyizere ko mu mezi 3 asigaye kugira ngo imihigo yeswe, Akarere ka Nyaruguru kazesa imihigo 100% nk'uko bimaze kuba umuco. Indashyikirwa za Nyaruguru, igicumbi cy'impinduka nziza.